umwanditsi w'irangamimerere mu kagari ni umunyamabanga nshingwabikorwa wako. Kugira ngo yandike umwana wavutse muri sisteme ashyira muri urubuga rwa internet rwa NIDA CRVS, ubundi akinjira muri konti ye akoresheje username na password yahawe. Iyo ageze imbere muri konti ye akanda handitse birth, agahitamo igikorwa cya registration, agakanda handitse add new, ikamujyana ku yindi page. Iyi page imusaba kwinjiza amakuru yerekeranye n'umubyeyi wabyaye. Mu kwinjiza imyirondoro abanza gushyiramo nimero iranga umubyeyi. Ishobora kuba nimero y'indangamuntu cyangwa application number, akayandika habugenewe. Ihita ikurura amakuru yo kumwirondoro we yose nk'uko ari mu gitabo cy'ikoranabuhanga cyandikwa ry'abaturage NPR. Yongeramo andi makuru ya ngombwa atagaragaye arimo aho umubyeyi atuye, nimero ye ya telefone cyangwa email niba bifite, amashuri yize, icyo yize n'icyakora. Agakanda next akajya ku yindi page. Kuri iyi page asabwa kwinjizamo amakuru yerekeranye n'umwana wavutse. Abanza kugaragaza niba umwana wavutse ari umwe, ari impanga, ari batatu se, akuzuzamo umubare. Hanyuma akagaragaza uwo mwana wavutse n'urubyaro rwa kangahe. Akagaragaza uburyo umubyeyi yabyayemo, akenshi aha kuko ababyariye mu rugo aba yabyaye neza. Hanyuma akandikamo amazina y'umwana. Mu kwandika amazina y'umwana habanza izina bwite surname, hagakurikira amazina y'ingereka post names, ayayo ashobora kuba rimwe cyangwa menshi, igitsina n'igihe yavukiye. Agakanda next akajya ku yindi page. Kuri iyi page bamusaba kwinjizamo amakuru ya se w'umwana. Ibi bikorwa gusa iyo umubyeyi wabyaye afite uwo bashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko. Mu kwinjiza imyirondoro ahitamo nimero iranga se w'umwana. Ishobora kuba nimero y'indangamuntu cyangwa application number ye, akayandika habugenewe. Igahita ikurura amakuru yose yo kumwirondoro we nk'uko ari mu gitabo cy'ikoranabuhanga cyandikwa ry'abaturage NPR. Iyo se na nyina w'umwana babana, akanda handitse apply mother's address. Imyirondoro yaho nyina w'umwana tuye igahita yiyuzuzamo, akuzuzamo ibisigaye. Agakanda next akajya ku yindi page. Kuri iyi page umwanditsi w'irangamimerere asabwa kwinjizamo amakuru yerekeranye n'umukuru w'umuryango. Ashobora kuba se w'umwana, nyina w'umwana, cyangwa undi muntu ubifitiye ububasha n'uburenganzira. Iyo umukuru w'umuryango ari se cyangwa nyina w'umwana, iyo ahisemo umwe muri bo, amakuru ahita yizanamo kuko aba yayashyizemo mbere, noneho akayemeza agakomeza ku yindi page. Iyo umukuru w'umuryango ari undi muntu utari se cyangwa nyina w'umwana, kugira ngo yinjize umwirondoro we muri sisteme ahitamo nimero imuranga, ni ukuvuga nimero y'indangamuntu cyangwa application number, akayandika habugenewe. Amakuru yo kumwirondoro we yose ahita agaragara nk'uko ari mu gitabo cy'ikoranabuhanga cyandikwa ry'abaturage NPR. Yongeramo andi makuru ya ngombwa atagaragaye kumwirondoro we, agakanda next akajya ku yindi page. Kuri iyi page umwanditsi w'irangamimerere yinjizamo amakuru y'uwatangaje ayo makuru, uwo twita declarant cyangwa declarant mu ndimi z'amahanga. Iyo uwatangaje amakuru ari umwe mu babyeyi b'umwana, ahitamo nyina cyangwa se, amakuru agahita yizanamo kuko aba yayashyizemo mbere, akayemeza agakomeza. Iyo amakuru yatanzwe n'undi muntu utari umwe mu babyeyi, mu kwinjiza amakuru ye muri sisteme ahitamo nimero imuranga, ni ukuvuga nimero y'indangamuntu cyangwa application number, akayandika habugenewe. Amakuru yo kumwirondoro yose ahita agaragara nk'uko ari mu gitabo cy'ikoranabuhanga cyandikwa ry'abaturage NPR. Iyo arangije yongeramo andi makuru ya ngombwa atagaragaye kumwirondoro we, agakanda next akajya ku yindi page. Kuri iyi page bamusaba gushyiramo amakuru y'umutangabuhamya wa mbere, akayuzuzamo, agakanda next akajya ku yindi page. Kuri iyi page naho bamusaba gushyiramo amakuru y'umutangabuhamya wa kabiri, akayuzuzamo, agakanda next. Hakurikiraho incamake y'ibyo yanditse byose kuva kuri page ya mbere kugera ku ya nyuma. Umwanditsi w'irangamimerere asoma yitonze incamake, akareba ko ibyo yanditse byose ari byo. Yabona harimo amakosa agakanda back akayakosora. Yabona byose bimeze neza agakanda handitse save and register, umwana akaba aranditswe. Ahita abona certificate igaragaza ko umwana yanditswe iriho na nimero imuranga. Umubyeyi nawe ahita abona ubutumwa kuri telefone cyangwa email iyo abifite bugaragaza ko umwana yanditswe burimo na nimero imuranga.